Ndabashimiye, nkomeza no kubaha yambu, bashimira cyane ku bakomeje gukora subscribe na like na share. Ni byiza kuko muba muri kudutera courage, mugatuma tugera aho tutatekerezaga, bityo tugakomeza no kugira courage yo gushaka indi miti tukari nayo babwira, dore ko hari benshi baba barakize bakadushimira, bakavuga ati: "Rwose mwarakize, bamwe twarakize, twakize kubera mwebwe, Imana ishimwe, turabashimiye." Ibyo rero iyo bakubwiye gutyo, akabikubwira muri comment, urishima cyane, biba ari byiza. Uyu munsi rero nkaba nshaka kwibwirira abantu. Hari abantu baba bafite ikibazo cyo kutagira ubushake mu gutera akabariro, ategereza ngo hari ikintu umubiri uribwira, wapi, yanabishakisha muri we bikanga, agashaka courage, wapi, bikanga. Rimwe na rimwe ugasanga we n'umugore bari gutongana buri gihe. Bityo rero hari igihe uba ufite ikibazo cyo kuba warabuze nk'umusemburo wa kigabo, umusemburo wa testosterone. Uriya musemburo ni iyo uwufite uri ku kigero kiringaniye, niwo musemburo ushobora gutuma buri gihe ushatse gutera akabariro ubushake bwawe buza kandi bukaboneka ku gihe nyacyo, bukaboneka utabihatirije cyane, utanabishakishije. Bityo rero nkaba nababoneye umuti wo kugira ngo ku bagira icyo kibazo bawukoresha, byaba byiza ku bagabo no ku bagore. Hari n'abagore nabo batagira ubushake, nabo bijya bibaho, nabo baba bawukoresha. Umuti wakagombye gukoresha ntabwo ugoye, ni umuti woroshye cyane, ni umuti uboneka mu isoko, ibindi tuba turi kumwe nabyo mu rugo, akaba ari nayo mpamvu mbavuze nti iki kibazo nacyo tukivugeho, kuko nacyo kiri mu bantu benshi. Hari ingo nyinshi zisenyutse kubera ibyo bibazo, no kuba rimwe na rimwe wacibwa inyuma n'uwo mwashakanye kubera icyo kibazo, kuko ni ikibazo gihatse ahantu henshi, abantu benshi bagifiteho ibibazo. Usanga umuntu atagitekereza neza kubera icyo kibazo mu rugo, wapi, no usanga umuntu no gutaha nta n'ibyo agishaka, kubera ko ari kuvuga ati: "Se ubundi ndataha nta kintu nkoze?" Mbo umuti wa mbere, ikintu cya mbere umuntu yakagombye gukora, hari siporo. Rimwe na rimwe wakagombye gukora siporo. Gukora siporo, buriya iyo ukoze siporo n'umubiri usohora imyanda. Siporo nicyo kintu cya mbere, usohora imyanda, ukongera ukarema indi misemburo mishya. Imisemburo yashaje igasohoka, ariko umubiri ukarema indi misemburo. Rimwe na rimwe rero biba byiza ko ushobora kuba wanakora siporo. Siporo kuko ni ingenzi mu buzima, utuma umubiri uguma ku rugero nyawo, ntube umubiri wawe wajagarara, ku buryo niyo ushobora kuba ugize ubyibushye ariko ukaba ufite umubiri ukoresha siporo, ariko kubera ko ariyo miterere yawe, wenda ntube wahinduka cyane, ariko ukaba ufite umubiri ukomeye, umubiri wamenyereye siporo, nabyo biba byiza. Umuti wa mbere ugomba gukoresha, hari abazi icyayi bita Nescafe coffee yitwa Nescafe ni sawa. Coffee yitwa Nescafe ni sawa, uzagenda ushake iriya coffee ya Nescafe yitwa Nescafe, waba uzayibariza hose mu alimentation, uzayibaza bazayiguha. Ufata Nescafe ikiyiko kimwe, kwanza urabanza ugateka amazi ashushe, wamara guteka amazi ashushe, mu gihe amazi uyazanye ugashyira mu kirahuri cyawe, kandi ubikora mbere y'uko ujya kuryama. Mbere y'uko ujya kuryama umaze kurya, fata ikirahuri kimwe. cya Nescafe, warangiza ufata nako, sorry, ufata ikiyiko kimwe cya Nescafe ugashyira muri cya kirahuri cy'amazi, warangiza ukarapiramo impeke 3 za tungurusumu, ugashyiramo impeke 3 za tungurusumu, warangiza ugafata tangawizi ukayirapa ugashyira muri ya mazi. Wamara gushyiramo tangawizi, ibyo bintu ukabipfundikira iminota nka 15, warangiza mbere yo kubinywa ukabigira nyine, urumva kubera ko haba harimo ibikatsi bya tangawizi, harimo n'ibikatsi bya tungurusumu, ugahita n'ibya kofi ya Nescafe ukabibirindurira mu ntuza mu kandi karahuri, ukabiyungurura. Wamara kubiyungurura neza ugashyiramo ikiyiko kimwe cyangwa ibiyiko 2 by'ubuki. Ariko icyitonderwa, umuntu atazakubwira ngo ubuki ukumva ko ari bwa buki ubonye bwose bwo mu isoko. Ya bibaye byiza wakoresha ubuki waguze ku muvumvu, ubuki bwizewe butahinduwe, butongerewemo ikindi kintu, cyangwa se ubuki butacaniriwe cyangwa ngo bashyiramo indi sukari. Ubuki wabonye ubuki bwiza bwo wakuye ku muvumvu, bano borora inzuki, byaba byiza. Icyo kirahuri iyo ugifashe buri munsi, byanga byakunda ugenda ubona impinduka, hari ikintu kigiye gihinduka mu buzima, kigiye gihinduka, kigiye gihinduka, paka igihe uzabona wageze kuri level n'ubundi wari warahozeho. Ariko bibaye byiza wabikora nk'icyayi gisanzwe kibaho cya buri munsi. Iyo kofi ya Nescafe ukajya uyinywa bisanzwe, ugakoresha na tangawizi, dore ko na tungurusumu ntabwo ihenze. Ibyo ni ibintu byoroshye cyane kandi bikaba byiza. Bibaye byiza by'akarusho wajya ukunda kurya salade ku biryo byawe, ushobora kuryaho salade y'igitunguru cya onyo gitukura. Bibaye byiza ibyo wabikora gutyo. Noneho nka mu gitondo ushobora kubyukira kuri salade ya ntuza ya biriya bitunguru bya tungurusumu, wambaye bya onyo itukura, sorry, wakatiyeho na kokombure, warangiza ugakamuriraho indimu. Ibyo bintu ukabikora gutyo mu gihe gito gito, n'umugore wawe ahita atungurwa akavuga ati ko si byagenze bite, ko ndi kubona noneho wivuguruye, byagenze bite? Bya bindi yaguhishaga ko ibintu byahindutse byanze, ukumva nibwo atangiye kukubwira ngo uko ndi kubona ngo bidasanzwe, ngo noneho byagenze bite? Kwa kundi wateraga akabariro ugahita urangiza ako kanya, oya ntabwo bibaho. Gusa n'iyo karangiye vuba nk'uko wenda baba bari kuvanga iminota 5 ntiyarenga, umuntu uri normal ubundi bavuga ko ari iminota 5 akambere, ariko aka kabiri kwa kundi n'ubundi akambere karangiraga ukaguma iyo ntiwongere kumva ubishaka na rimwe, bukarinda guca, ntabwo ibyo byongera kubaho, birahinduka ukongera kumva uhise wenda nka nyuma y'iminota 20 cyangwa iminota ingahe, ukumva uhise wongera kubishaka, ubushake bukaza. Bityo rero hari abantu benshi bakoresheje bamwe ati byarakunze, ni sawa, byaremeye, hari ikintu cyahindutse. Icyo ni byiza rwose, kuko niyo ubikoresheje nko ku bantu bagiraga ikibazo cy'intanga nkeya, amasohoro make ariyongera n'amasohoro ariyongera. Ubutaha rero nzababwira akantu, nzababwira umuti w'ibyatsi ushobora kujya unywa nk'icyayi, nabyo bigatuma. Igitsina cyiyongera ku bagabo baba bafite ipfunwe zo kuvuga ngo igitsina ni gitoya. Kuri video uzakore, kora subscribe, ujye no kunzogera kugira ngo n'iyo video y'ubutaha uzayibone, kandi uzasanga ari ibintu byoroshye kuruta uko wajya gukoresha ariya maproduits ashobora kukugiraho ingaruka. Ndabashimiye, ibihe byiza, murakoze.